Barampa mama. Ahubwo izo Ibiryo mana yanjye. zitaboneka. Ubundi nka buri umuntu ukoraga isosi yaje aragira ikayoreka n'intoki. Intoki arizo zijyana neza. Kadugara we. Arama mama we. Kadugara. Arama mama. Kadugara we. Ye. Kadugara. Nawe wari ajiye kwituma hanze ni arama mama namenya ko namuririye ibiryo we. Ubundi se ubundi umuntu w'umugabo ajyaga ibi nawe ndi kukubwira ngo nawe wari mana we, ibiryo mana yanjye nibyo bayi we. Rama mama nimba nariye ibiryo. Nawe nge nawe ndi kukurira ibiryo rata pa. Are warama mama, ariko ubundi reka mbige, ubundi reka mbige, ubundi se ubundi wakuze aba yaramaze gukura yawe. Kadugara ntariwe ndi kumva ra. Nta Kadugara ndi kumva ahangaha muri izi karitsiye. Izo nshaka no kwituma nshaka ntari we payi we pa. Oya mana umfashe none ubwo uyu munsi ndagukizwa n'iki ko ni ukuri kw'Imana. Kadugaroka. Nawe ni ukuri nari ndi kubijya inuzi imbeba yabiri yenda kubimaraho ndayifata. Kadugara. Ireba igihe naguhamagariye. Oya. Kadugara. Reka nguye ku biryo. Ibiryo byanje wabiriye. Enda nka kano kamwe. Enda nk'aka ngaka. Nje nawe ni ukuri nakuririye n'ibiryo kano niko nari nagusigiye. Ikaroni rimwe uzi amafaranga rigezeho? Ikaroni rimwe. Ikaroni? Ikaroni rimwe. Oya ni ukuri ntuze. Awe. Njyewe vuga aka kanya njyewe mpite naguhururiza. Mbivuge. Koza urambabarira. Igicana c'igisambo. Reka nkwereke basi. Wazadaza bene wayo. Njyewe intuze. Yawe. Reka nyeho rimwe. Reka nyoreho rimwe ubundi ubijane. Yawe. Reka nyoreho rimwe. Yawe. Njye reka nkubwire rero Kadugara, sibyo? Nzongera kuja ndahaha nahaye ibiryo nkasanga wabiriye. Ntabwo isosi iri Njyewe kuboreka. nzagufata njyewe. Boreka. Nzagucurika. Njyewe nzagufata nkwinjize muri situwasiyo. Enda nguhe. Ngucomekemo maze nkwinjizemo. Enda nguhe. Nibaje kugushaka basange neza neza nakugejejemo. Enda nguhe. Nzongera gusanga wandiriye ibiryo nzakwiba. Ni ukuri reka nguhe. Reka Njyewe nguhe. kugira ngo twiyunge noneho kugira ngo ubyemere. Reka nguhe kano. Ngo bazi ijya akangaka. Kadugara nawe. Ijya akangaka ariko Ntabwo tubizi ko caho ugashyire hano. ko ntakwimaga. Ubu weho ibiryo byanje urabiriye ko kurampereje. Anywa ku gasozi. Njyewe nuko Amakaroni nsanze. ga bibiri. Oya nsanze nyine ntuze ntuze. Ariko sha inda yawe ni ikigega. Oya. Inda yawe ni ikigega. Uru Rwanda. Inuze reka nkwereke. Sha waragwaye. Nka buriya iyo usanze nk'ibiryo biri gupfiraga nk'ahantu. Uravuga ati reka mbirye bitaza no kugira ikibazo. Njyewe nk'ubu ndabikubikiye. Nanjye umunsi gumwe uzaza mbigusubize. Ariko iyo mbigumisha aha n'imbeba yari kubirya. Ako nje reka nkubwire. Uri kumva reka nkubwire. Mfite ikiyorero c'amatotoro hariya hepfo. Amatotoro. Amatotoro Mfite amatotoro y'inkoko nkeneye umuntu wo kuyayora. Kuko iyi nda yawe utayihingiye. Iyo iyi nda yawe imeze nk'iki. Njye njye kugayora, njye nkayora amabyi. Amatotoro. Njye nkayora amabyi, njye najyuwa. Amatotoro. Reka mukaje muragira n'isoni nkeya. Ngo warize. Njye ndayora amatotori se njye nyanaga n'inkoko. Ko mbonaga ndarana nazo bona njyewe ndarana nazo ariko ntawe unyaga nkazo. Urayora amasereri. Basi. Amasize nta inka ari iyawe. Sora amase n'amatotwe wayora iki? Banza wongere ungurire inuza. Banza ungorere ungurire voka. Voka. Voka suri intu. Ndagura voka uri injangwe. Injangwe? Uri injangwe se. Oya. Oya buriya. Ariko ubonaga ibyo binywa byawe ibyo binywa byawe bikuruye wagira n'iby'inkende. Yawe. Reka nkubwire. Buretse mbanze nikore. Inka yanje yajatuye. Reka nguhe icabiri. Ku buryo biravamo kundihira amakaroni yanje wariye. Ujyaga urusenda, uzi ko aribwo numvise ko hari harimo urusenda, nkumbya aha numva hariho urusenda. Isambo se udashizemo urusenda wazaba iki? Rwose kari karimo urusenda. Ndashizemo imisogi.